Nitwa Nyirashema Jamila, aha ndi umusilamu kazi. Jyewe umubiri wose wari warabaye ubushe, amaguru andya, akaboko kabaye paralize, ikintu kikamfata mu muhogo kikaniga, nkabona kayi kadashira, nari mfite ikintu cyamfataga ku munwa hano gutyo kikaniga. Turi kumwe n'umuvandimwe wacu wivuje mu Barandi. Yarakubise hino. Yarabuze ubuvuzi ariko kubwo ubuvuzi bw'abarangi bwaje gutabara bashya n'abaremerewe bwaje kuvura indwara zananiranye yageze uko ajya kutubwira uko yageze mu barangi uko yamenye uko abarangi bavura n'ukuntu yahageze tugiye kumukurikirana tumusabe atwibwire atubwire aho atuye tubwire uko yamenye abarangi tuguha ikaze ku ijwi ry'Abarangi TV murakoze cyane nkandika Nyirashema Jamila nkaba ntuye mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru umurenge wa Muhoza umudugudu wa Gatorwa nkaba nararwaye nkarwara imyaka myinshi cyane nkaba nayirukansa ahantu hose njye mu bitaro by'i Musanze barananirwa bageze barananirwa banyuza sehashika murayo nk'amezi umunani barananirwa ndwaye negativu bamfite ibizami byose n'abarwayi babona kandi uko bugenda gucya akaba nkaba ndi kuremba bageze barambwira rero Jamila ntabwo ari tubona muri wewe bakisha mu byuma byose bakabura uburwayi nkata ku mubiri wose ahantu hose hakandya narabuze amahoro ntaryama ntarya barambwira rero reka twohereza butaro turebe ko butaro uburwayi babona ngeze butaro baransuzuma banyweza mu cyuma CHK njya guca mu cyuma n'ubundi muri sikaneri ngeze babura uburwayi ngarura ibisubizo ngeze butaro barambwira rero n'uburwayi negativu ntabwo twagushobora banyweza imiti amezi abiri iyo miti nkayitangaga mirongo irindwi barambwira ngo rwose turwe imiti ihenze ariko ntabwo ari tukubonyemo ubwo bageze baransezera amezi birarangiye ngeze mu rugo ndaremba pe ndaremba mererwa nabi cyane nsubira CHK banarishaga imiti y'ibihumbi 80 ya buri kwezi 80 muri rugo ntasemo tike ntasemo iki nabuze barananirwa banyohereza indera ngeze indera baranyakira banjyana basha mu bitaro bakwiye umufasha wanjye rero uriko nako amaze icyo adasinzira reka tumutere imiti tutera abandi turebe ko yatuza agasinzira wabonaga muri jyewe wabona ukuntu ndi umusazi ukabona byararangiye neza ahantu hose handya mu mutwe hari ibintu bindya nkumva nta mahoro najyamo nkabura ibitotsi ibintu bikamfata bikanyirukansa noneho nagera nijoro nkumva ibintu biri kunsakuriza ibindi bimeze nk'ibikeri ibindi bimeze nk'imbwa ibindi bikaza bikamvugiramo nkumva ihene ziri ibintu bikaza bimeze nk'ihene bikamvugiramo bize kumfatira mu rugo abana baramaze mama ubaye iki ndababwira abana njye nuko byagenze noneho byageraga nijoro bigasara bikamfata bigasakuza bakantijyana mu cyumba ubwo ngeze indera naho barabibona birabarenga banereshije biranga babe binini biranga bafata ishike byiza zitera mu misi y'inyuma yo mu mutwe babwira umugabo wanjye baramwira kwa abana reka tumutere inshinge tumuhe n'imiti tumushemo n'amaserumu wenda yasinzira nageze ari saa yine bantera imiti nanga gusinzira bibaye nka saa cyenda baramwira ngo ntabwo ari gusinzira ashobora kuba atari n'ibisaza arwaye ahubwo baramwangirije arababwira se ko nirukanse najya mu buvuzi bwa kizungu biranga njya mu kinyarwanda nkubita hepfo nkubita haruguru nta mpfu n'ubu ntazi ubuse ubwo koko nakora iki barambwira rero reka tumwakira muri mwe icyumweru turebe wenda azagera ahatuze namaze icyumweru indera aho kujya mu ntuze ahubwo ibisazi bikaba byinshi umubiri wose ubura amahoro ahantu hose hakandya byandi byose byamborogagamo bikasakuza bikagera gute biriyongera icyumweru cyanjye baransezerera baramubwira umugore wawe rero ntabwo ari tumubonamo baramubwira rero turi ko naragiye mu byuma byinshi cyane kuko umugabo yamvurije imyaka ine nirukanka ageze amafaranga amushiraho
naracuruza kurusha rwose rurashira rushiriraho arirukanka araroha ageze aho rero baramubwira rero icyuma gisigaye kujya mu turajya mira ni icyuma cy'ibihumbi 400 icyo cya mbere cyama cy'ubu gihari mu byose yakiyemo ni mu kivamo tukabura uburwayi arajya mu cya 700 turamanuka tugeze kuri icyo cyuma cya 400 dusanga cyapfuye ubwo dusanze cyapfuye abura icyafata buri cyareka namurembanye ikintu cyari kimeze nta marira mfite agahinda mfite akababaro nkabura ngo ngiye gusiga abana banjye akandwana ariko ihangane nahoraga ndi kumuraga abana nkamubwira rero uzihangane abana banjye uzabafate neza umukobwa wanjye mukuru witwa Saruwa nahoraga mubwira abana banjye n'ejo abona mubwira umugabo kandi urasaba reka kumbabariza abana aho ngeze naho gupfa ubwo nuko umugabo biramuyobera dusanga icyuma cyapfuye umuntu aramuhamagara mbwa agatabarwa kwirukansa imyaka myinshi cyane ko nawe utageze wazana kurangira ahantu tukareba niba icyuma cyapfuye batwiye ko cyacyo nyuma y'iminsi ibiri ngo nimba nkurangiye ahantu ntubinyurwa umudamu muvuzeyo niba utanyuzwe ureke kujyayo aramubwira rwose jyewe ibintu byo kuvuga ndavuze umudamu nta n'umwe ntageze nta n'umwe ntakubise wese umuntu wamvura umugore wameze ate aramubwira ngo nigerageze ariko jyewe umubiri wose wari warabaye ubushe amaguru andya akaboko kabaye pararize ikintu kikamfata mu muhogo kikaniga nkabona akahe kadashira nari mfite ikintu cyamfataga ku munwa hano gutyo kikabyirisha gutya uruhande rumwe noneho cyamara kumbyinisha uruhande ntabwo naruriragamo najyaga gutamiramo ibiryo nkabura amahoro najya gutamiramo ibiryo tukarya nkumva habaye n'igisebe nacishaho ibiryo nkabura amahoro ngeze aho najya guta inkonda yajya nko mu mujyi akambwira rero ndaje kanjye gushaka ibyo gutekera abana cyangwa kanjye kureba icyo nakora mu mujyi ndaje agasaga ndamuse y'igitenge bya bintu byaramfataga byaranditse bikanibagiza umunwa bikanze bimeze nk'igicuro ariko ari kintu kimpagaze mwumva kiri kumbira mu mubiri mbiri wose nkumva nta mahoro ubwo icyo kintu cyari cyarambujije amahoro kigahora kibyina mu matama ariko ubwo muraburangira ahantu tugeze dusanga ni mu barangi tugeze mu barangi yaje ariko umurwara nta mbaraga ntaki ahantu hose harya ntuzwe n'amarira n'uwambonaga wese yariruka kuko yabonaga byararangiye narabaye umusazi angezayo twakira bamubwira ko ngo ayo ibintu byakine njyewe nkigera mu barangi nageze mu barangi ntaza barangi kuko narivuje ahantu henshi cyane ariko izina barangi ubwo nari mbyumvishije nubwo nari mbonye n'abarangi ngezeyo baratwakira barambwira uwavuje urarusha warirukansa ahantu hose hari aho utageze hari ibitaro utazi hari farumasi utazi uyu mudamu tuzamuvura akire harabaza se muzamuvura akire koko nari maze amezi atatu ntasinzira ntarampagaze arabwira se ubwo umugore wanjye yakongera gusinzira agatuza azatuza nubwo baratwakira amubwira ko bazamvura nkakira ngeze mu barangi abandi barambwira iminsi itatu aho wasinziye watuje iminsi itatu nageze mu barangi iminsi itatu yanjye ndasinzira ndatuza bya bindi byabaga biri kunyiruka mu ntumva ntumva biri gushira ukuntu noneho cya kintu cyamfataga kikaniga nkumva kiri kugabanuka ngeze aho numva ndatuje numva ntangiye kugira amahoro numva muri jyewe hari ikintu kitagiye guhinduka maze nk'icyumweru mbwira uwanyira urugo ndamubwira mama uko byagenda kose ntabwo maze ko naje meze nasinziye cya kintu cyamfataga kikanjya kiri kugabanuka akaboko kanjye ngewe ntigerayo kanakoko kakamuse nako kari karabaye nka pararize imitsi yose yarangiritse kandi bapima kwa muganga bakaburamo uburwayi arambwira rero ntushoboye guteka turashaka umwana hano agufashe azana gutekera ubone n'ukuntu urya ubone n'ukuntu woga kuko umutwari ari kugo n'abana yahise atajya gusanga abana bari bonyine mu rugo iminsi ati irangiye ndambwira mama uzi ko akaboko kakize mboye ndambwira akaboko kakize akaboko ndwaye imyaka ine aka kanya karakize arambwira se ushobora kwitekera ndambwira ndashobora guteka arambwiye niba ushobora guteka rero urashobora se no kugera muri dushe ndambwira ndabishobora arambwira nta kibazo ntangira gucana imbabura ntangira guhata mbona akaboko kanjye kabaye kazima uko bwagendaga buca niko abarangi bakoragaho nkabona arimo bakuyeho kimwe ejo bakuyeho ikindi ejo bakuyeho ikindi kuko nageze mu barangi ahantu hose handya ahantu hose narababaye ahantu hose narashize narabuze amahoro y'umutima n'ay'umubiri ariko ngeze mu barangi baranduhura baramvura kandi abarangi
baje kuruhura abarushe n'abaremerewe abarangi bajya bitanye bakava ngo n'imyuka mibi marayika yaje gutabara abarushe n'abaremerewe marayika akore mu muntu byandi bavuga ngo abarangi bagira inzoka ngo abarangi n'imyuka mibi abarangi ni amashitani umuntu aba yirukansa ahantu hose aramo imiti myinshi ariko wageramo abarangi abarangi bo barakuvura bakoresha mu mpano impano bafite ikorera mu muntu umuntu ni marayika uba umukebiri buri w'amagara marayika wagutembye kuvukira umwana marayika wawe kuri mu muriro w'amagara iyo uri mu barangi araza akagufasha yamwe ukamubwira bavuga ngo abarangi bagira inzoka nta nzoka nabonye mu barangi ariko abantu bakasebya abarangi ngo abarangi bagira imyuka mibi abarangi ni inzoka umuntu yaraba mu nzu irimo inzoka inzoka ko ari satani waraba mu nzu irimo inzoka inzoka ni igisimba gitinyitse kuko umuntu akubwiye ngo ujye kubara mu nzu irimo inzoka yaba aguhemukiye ngewe nageze mu barangi ndushe ndamerewe nta nzoka nabonye mu barangi abarangi baravura abarangi ni abahanga kandi abantu bose ugasanga bari kubaza ku barangi ngo bavura gute urakoze janera tukagira ngo utubwire ese ugezeyo bakakwakira bakuvuje iki kuvuye gute ngewe ukuntu nageze mu barangi ukuntu bamvuye buriya abarangi ni imbaraga z'imana zikorera mu muntu zikaruhura abantu nyamwinshi imbaga nyamwinshi ngewe ngera mu barangi nta miti y'abarangi bampaye uretse marayika ukukeye mu ngingo no mu magara nawe uragenda ukamwizera wamara kumwizera nawe akaza akagutabara none agakora muri za mbaraga yashyize mu muntu nawe akaza akagufasha marayika akaza akagutabara ariko marayika ni umubyeyi marayika uko avura ni ubuhanga ntasubiramo nk'umwana muntu wenda wajya watubwira ku cyerekeranye n'imyemerere watubwiye ko uri umwisilamu ese ugera mu barangi hari ubwo wabonye ni idini ni ivuriro bimeze bite ku bintu byerekeranye n'amadini abarangi ntabwo ari idini abarangi ni abavuzi nk'abandi bose abavuzi barwara indwara zananiranye kwa muganga abarangi ntibavura kanseri ntibavura umutima ntibavura malariya ahubwo abarangi bavura izo ndwara zananiranye kwa muganga iyo urwaye negativu baba barakwangirije imyuka mibi amashitani amahembe ibitega ibintu nk'ibyo byose kuko satani iyo iguteye iguhera ruhande wa mwanzi iyo amaze kubiguteza aba ari kuvuga se uriya azivuza he azakirira he njyewe nasanze abarangi atari idini ahubwo abarangi ni abavuzi gakondo urakoze cyane utubwiye abavuzi gakondo kandi abavuzi gakondo tuzi yuko bamenyereye gukoresha imiti y'ibyatsi basekura bateka babiguheraho ese abarangi nabo hari imiti basekuye baraguha ikaba ariyo yagukijije abarangi ntabwo bajya basoroma imiti abarangi uko bavura ubundi bajya baca umugari ngo nta kazi katagira ibanga ariko abarangi uko bavura abarangi bakora mu muntu imbaraga zabo zikahaguruka zikakuvura zigakora mu muntu umuntu nkanjye zikagutabara mu kwizera kwawe wamare kukwicayemo nawe akagufasha iyo wageze mu barangi ukizera marayika ukumva ko ari marayika waje gutabara abarushe n'abaremerewe kuko marayika aje kurura abarushe n'abaremerewe icyo gihe umaze kumenya ko marayika arubura abarushe baremerewe rero marayika aragutabara ariko nta miti abarangi bavuguta nta n'umuti nabonye mu barangi n'uzavuga ngo abarangi batanga imiti waza bari kubeshera abarangi urose mu myizerere yacu nk'abantu cyangwa marayika ukukemura ingo no mu magara agafasha na wa wundi afite impano akagufasha ariko abarangi nta miti urakoze ngira ngo ubuze ku byerekeranye n'ubuvuzi kandi tuzi neza ko nawe umaze gukira imana yaguhaye iyo mpano yo kuvura wabyakiriye ute bimeze gute kuva uba ubonye iyo mpano y'ubuvuzi bw'abarangi ukaba uyikoresha usobanurira abakurikira ari abazagukurikira ku ijwi ry'abarangi TV ari abazakubona basanzwe bakuzi ndetse uzi no kubayobora washaka kugana kuko tuzi neza yuko iyo mpano y'abarangi nawe ifite ubu usigaye uvura ufite ivuriro urangiraho ubarangiraho ukorera ku buryo waza gushaka yakubona ariko ubanze tubwire uko wabyakiriye bakubwiye yuko nawe uzavura
n'ukuntu ubuvuzi bw'abarangi mumeranye n'abarangi uko muhagararanye muri aka kanya. Umuntu rero ajya mu barangi arusha remera, ariko ntabwo uzi uko ufite impano. Ushobora kuba waravukanye impano ariko utazi kuyifite. Iyo ugeze mu barangi bakakuvura ugakira, iyo ufite impano irazamuka bakakubwira ngo nabwo kujya kuruhura abandi. Mu barangi ashobora kujyaho nk'abantu ijana, ni urugero ntanze. Ariko abandi ijana wenda akavamo batatu bafite impano. Uyu mpano abarangi basanze mfite nta n'undi wapfa kuyibona. Kuko umuntu ashobora kuvuga ngo njyewe njya mu barangi, ubona nanjye njya mu barangi, ubona nzabona ubuvuzi. Ubuvuzi bw'abarangi ntabwo upfa kuboneka umuntu uwo ari we wese. Iyo ugeze mu barangi bagasanga ufite impano, barakuvura ugakira. Ya mpano yawe wavukanye mare kuko ishyira mu nyungu mu magara, akaza akitunganyiriza wasanga ufite impano yo kuvura, impano ikazamuka. Abanjye bamaze kumvura ndataha, barambwira rero uratashe, ariko nubwo se utashe nawe uzaruhura abandi ufite impano yo kuvura. Bamaze kubimbwira ndababwira rero mwaranduhuye, ngiye naje ndushe ndemerewe, mfite ikiniga, mfite agahinda, umugabo wanjye yarihebye, abana wanjye barihebye. Ndababwira rero niba musanze mfite impano yo kuvura nta kibazo nzajya gutabara abandi. Ubu rero nanjye rero niyemeje kuvura abandi, kuko nanjye nagiye mbarange ndushe ndemerewe, nanjye ngomba kuruhura abandi kuko hano hanze imbabare ni nyinshi. Njyewe nkaba nitwa Nyirashema Jamila, nkaba nkorera i Musanze mu karere ka Musanze mu murenge wa Muhoza, akagari ka Cyabararika, umudugudu wa Gatoro. Nkaba mfite nimero ya telefoni uzaza ushaka kungana yakumva naho nkorera naho ntuye. Nimero yanjye ya telefoni ni 0788573771. Kuko mareka wantabaye agomba gutabara n'abandi benshi cyane, kuko nanjye nagiye mbarange ndushe ndemerewe, ariko mareka arantabara amagingo. Ndimo ndashimira abarangi, abarangi n'ababyeyi, abarangi n'abamareka bimwe naje gutabara ndushe n'abaremerewe. Uko bantabaye rero nanjye nimeje gutabara abandi. Urashimira n'avuye ya telefone kugira ngo bashobore kuyifata neza, kuko uyuze wihuta hari benshi batashoboye kuba wayifata. Usubiremo uvuga umubare umwe umwe kugira ngo abafite ibibazo bashaka gutabarwa n'ubuvuzi bwawe bazashobore kugira gute bazashobore kugana. Urasubiramo 0788573771. Usumva afite ikibazo umbiruka waramunanije, akaba ataryama, akaba adasinzira, mbabwira nkorera rwose ni karibu muzaze no mareka batabare, kuko mareka aje gutabara arusha n'abaremerewe, kandi mareka yaje kuruhura. Kuko hano hanze satani yarahagurutse, abanzi baba benshi, umuntu arakubona ntakwifuza mu cyiza, umuntu yakubona kumva ko wapfa, udashobora gukora cyose umuntu akakugira ishari, umuntu akumva ko utabaho. Ariko mbahaye ikaze mu barangi, ni karibu rwose, abarangi baravura, kandi n'abamarayika b'Imana baje gutabara imbaga nyamwinshi. Ubwo rero kuva mbaye nongeye ya telefoni mbarangiye aho nkorera, uzumva ababaye akaba afite ikibazo, ni karibu nzamwakira. Urakoze uti umuntu ufite ikibazo, ariko hari n'uwo ushobora kugira amatsiko atabura ikibazo, ahubwo afite amatsiko yo kumenya abarangi, kuko benshi abarangi ntabwo babazi. Ari nayo mpamvu hagiyeho ijwi ry'abarangi kugira ngo n'abatazi abarangi ababumva ku buryo butandukanye, kugira ngo bashobore gusobanukirwa. Abafite rero ibibazo cyangwa se tukabaha ikaze yo kugira ngo kuri telefone bazabaze, ariko twanababwira na telefone y'aho bakorera hano Kigali ku cyicaro cyayo gikuru. Ni 0788 582 54 18. Rero Jamila, ndagira ngo ubwire abantu b'abanyamadini bumva ese bakubaza mu idini ryawe nta kibazo wigize uhura nacyo, bamaze kumenya ko usigaye ari umuvuzi. Icyo kibazo ntabwo cyabura mu bantu bamenye kuvura, barandwanya, baranyanga, mfite amashitari ntunze, ngo ntuze inzoka mu nzu, buri umwe akavuga ibi, undi akavuga ibye, undi ntuze amashitani, ngo nagiye
gushaka mushitani ngo mubarangi kandi nagiye mbanye dushe ndemerewe ngiye nta nzi n'abarangi ariko abarangi nubwo se mubatuka nubwo se mbavuga nabi abarangi ntacyo batwaye kuko nasanze abarangi bavura neza niba umurangi uza akakutabara ukaza urusha uremerewe ukaba ufite ayo mahembe ukaba ufite icyo gitega kikuza amahoro bakaba barakuroze hari n'ukuntu basigaye baruga abantu ugasanga unakugenda mu nzira ukagenda uri muzima kandi ahari adahari niba ugeze mu barangi bakakuruhura rero njyewe ndi kumva ngo ibyo bavuga ibyiza neza iyo umuntu afite icyiza bakivuga nabi abarangi barabanga bakabita imyuka mibi bakumva ko bafite inzoka mu nzu uzaza mu barangi agasanga hari inzoka umunsi muzabona inzoka mu barangi umuntu akakwereka ko abarangi bafite inzoka muzigendere ntabwo ibi byaba byo kwanga umuntu baranyeze bamakato idini ryacu riranenga ry'abasilamu bashaka no kunca mu idini bakaza buri munsi bakaba ngaje gusenya abarangi nta barangi bashaka ndababwira marayika aje gutabara abarusha n'abaremerewe njyewe nshaka gutabara imbaga nyamwinshi ariko ntabwo njyewe nahinduye idini kuko abasilamu bazi ko nahinduye idini bahasaga kunsura nkabaganiriza nkabwira ntabwo ari idini ni ubuvuzi kandi ubuvuzi bwanjye buvura indwara zananiranye ndababwira rero n'uzumva ufite umuntu ufite ibibazo baroze utaryama utagira ati akaba arwaye negative muzamuzanire kuko buno buvuzi ntabwo ari idini ariko uricara ugatuza iyo umuntu atari yahura n'umusonga ntacyo mwaganira kuko nahuye n'umusonga umubiri warandiye umubiri nawumva ubwo rero aho nahuriye n'abarangi icyo bankwereye gukiza ntavuze menshi ntabwo idini ryize ribikunda ntirigize ry'inkunda ntirigize ryumva ko mvura agomba kukunaza n'idini ariko ubuvuzi bw'abarangi ntabwo ari idini turasara nk'uko byari bisanzwe cyangwa wigumiye mu ijoro ryawe ry'abarangi kuvurisha abarangi ntabwo bituma ko uva mu idini niba umuntu uza uramubwira niyo waciye umuntu uramubwira ivuriro ni ivuriro ntabwo ari idini kuba mvura ntabwo byabonye mu busilamu kuko imana ni imana n'ubuvuzi ni ubuvuzi kuba mvura rero ntabwo byankuye mu idini ndakomeza amasari n'abandi wese uje mu rugo nkamubwira niba uzajya gusenga uzajya gusenga niba uri umusilamu uzakomeza usari njyewe ubuvuzi bwanjye ntabwo ari idini ubwo rero ntabwo kuvura byankura mu idini ndacyakomeza amasari nta kibazo mfite imbere ujya mu bapfumu nta kibazo bigize bagira abapfumu barahari abavuzi ba kinyarwanda barahari ese bo idini ryanyu rirabemera ubundi mu idini ry'abasilamu bavuga ko kujya mu bapfumu ari icyaha nta kintu na kimwe bigize bemera ko ubuvuzi gakondo aho bwaba buri hose ko abasilamu babwemera ariko buri umwe amenya ibye n'utari njyewe ashobora kujya ajya muri abo bapfumu ariko bajya mu bapfumu barangiza bakaza bagatuka barangiye ubona imyuka mibi kandi hano hanze ibibazo ni byinshi n'utajya mu barangiye afite yajya n'ubundi ubuvuzi gakondo bwabayeho ariko nta na rimwe bajya bamuvuga neza uretse wowe ufite ikibazo wagiyeyo urushe uremerewe ukamenya abavuzi icyo bari kugukorera niwe uba wize ariko nta muntu uvuga neza ahava akagera hose ariko abandi nasanze atari n'abapfumu bakaguha imiti yo koga bakaguha iyo kunywa bakaguha iyo kwisiga amavuta ariko nasanze abarangi uko bavura abarangi ni ukuri n'abasirimu ugeze mu barangi ukabona ubuvuzi bwabo ni bwo hakunda abarangi ubuvuzi akantu ku busirimu bajya bavuga mu kinyarwanda ngo urugo rwiza urubyirwa n'umugore iyo ameze neza turabona umeze neza wagira inama ki ababubatse ingo batazi umurangi ese umurangi ku mibanire y'umugabo n'umugore ku mibanire y'umuryango bimeze bite abarangi ni ababyeyi niyo ugeze mu barangi icyo babanza bakubwira abarangi ntabwo ari idini ariko ntibajya bakorera ku kibi barakubwira ngo unywa itabi urasambana unywa inzoga bakakubwira rero ntabwo turi idini ariko ntabwo tujya dukorera ku kibi dukorera ahera
ubwo rero nigeze mu barangi nubwo abari umusinzi nubwo abari indaya nubwo abari umwitabi abarangi bazaka kubonza bakagukurira icyo kibisi nacyo ubwo nize mu barangi rero abarangi ni abasirimu abagakorera ku muntu ufite isuku umurangi akora ku muntu usa neza abadamu bya bintu tujya mu bituwaje tukajya kubaza tukajya kuraguza ugasanga abafumbara baragutegeka ngo kora ibi hari uwo bategeka gukuramo ariko abarangi nta muntu wari wagira ngo mbanye ngo amubwire ngo kuramo ngo cyangwa kuramo ngo tugusige imiti cyangwa ajya kuhugura imiti nasanze abarangi ari abasirimu ndashishikariza abadamu waba undi ufite ikibazo waba undi yumva ko arwaye ko ibibazo byamurenze azagana abarangi kuko hano icyo gihe urugo rubi wagera mu barangi satani yarakugarije wajya amajya akakubwira umugabo ni ikigeragezo sibyo ariko tugiye kukuvura ukire indwara ufite zose niturangiza tuzatunganya n'umugabo wawe ubwo si umuntu ugutunganyirije umugabo akaba yari umusinzi akaba yari umusambane uri kumva batari umuhanga niyo muntu asanze abarangi ari abahanga kandi abarangi bakunda isuku abarangi ntibakorera ku myuka mibi ntibakorera ku mitima idatunganye murakanza kugira ngo banza gutunganye ni uri umuntu niba warakoze ibyaha ubanza usaba imbabazi tubona aho dukorera ubwo ubaze kwiyeza ukavuga njyewe narasambanye nanyweye inzoga mu itabi naricaye mfite umutima mubi ubwo iyo umaze kwiyeza abarangi baza biruka n'ako kanya nta n'ubwo umuntu ajya mu barangi byenda ajya avuga abarangi ngo bajye mu barangi ntajya avayo murabyitiranya uwakugiye neza se wamwibagirwa kuko mwajya mu barangi arusha aremerewe kwa kundi bakuvuye ugakira ukavuga kajya kureba wa mubyeyi wanjye wankoreye neza wangiriye neza ugasanga buri muntu baravuga ngo ujya ngo ikibi cy'abarangi ngo bajyemo wese ntavayo ujye mbarangi wese bamuha ibintu byabo ujye mbarangi wese agomba kuvura ntabwo bibaho ya mpano ufite mu ngingo no mu magara mare kugukemurirwa no mu magara niwe uba ugomba kuvura abantu ntabwo ariko bose bajya mbarangi ngo bavure kandi no kuba ajya mbarangi ejo agasubirayo ni uko abazi ibyiza yahabonye kuko uwakugiriye neza ntabwo wamwibagirwa si umuntu yabaraguhaye inka ni urugero utanze umuntu yabaraguhaye inka ukamwibagirwa kuki se umuntu waguhaye ubugara buzima akaba yarakuvuye akaba yarakukijije kuki wamucikaho niyo buri muntu wageze mu barangi byandi mujye muvuga ngo nta muntu ujya avayo nta muntu ujya mu barangi ngo acikeyo ni ukuba ibitekerezo bisa bamugiriye akazajya kureba ababyeyi akajya kubasura mbese akumva ko hari abantu bamuruhuriye birakoze kutuyobora ku byiza wabonye mu barangi ariko tugira ngo ukomoze ku mibanire iri hanze ahangaha kugira ngo abayobozeho gucana inyuma ko bashakanye ubaragi ntabwo bihaba ariko noneho hari n'ingo ziri gusenyuka kuri iki gihe ugasanga itane buriyongera uko bukeye n'uko bwije ese ubona abageze imbere y'abarangi bimeze bite wagira inama ki abantu bataragera mu rwego cyane cyane nk'abafite izo ngo bavuga ngo zirarazishya gake zikazima wabagira inama ki inama nabagira bashobora kuba babana kuriya batazi ko bafite satani iri hagati yabo cyangwa umuntu kanaka akaba yarabateje intunganyi mu rugo ariko inama nabagira ndi kuvuza bagira ikibazo cyose n'umugabo akabona umugabo yahindutse akabona umugabo ari kujya mu busambanyi akajya mu nzoga atarasanzwe anywa ndi kuva yagana abarangi kuko abarangi bararuhura iyo ugeze mu barangi bakora byinshi uwo mugabo wakunaniye ibintu umwereka abarangi uwo mugabo wakunaniye abarangi bazamutunganye nawe umugore mwiza ube nyamwari kuko abarangi bakunda abantu bashyira hamwe abarangi ntabwo bajya kunda umwiryane mu rugo niyo uri mu barangi uba umeze nk'umuntu wavutse nijoro kuko abarangi banga ikibi gisa nacyo niyo uhageze barakubwira ngo iki nicyo cyiza cy'abarangi rero niba bajya bakimuganira ni ntungane guhira icyumweru karindwi ku munsi nawe umugore niba hari aho ubogamira umugabo bakakubwira ngo tunganire umugabo ubwo rero abarangi baba bashaka ubumwe ko muteta mugashyira hamwe umwe akibona mu rundi waba undi wajya guca inyuma y'undi bamareka bakabikuraho abarangi bafite imbaraga kandi bakakugira inama nk'umubyeyi njye nasanze abarangi ari ababyeyi kuko abarangi bavura byinshi bakaguha amahoro y'umutima bakaguha n'amahoro yo mu rugo
tujyenda tugera ku musozo ijwi ry'abarangi TV turagira ngo tukubaze akantu k'amatsiko ugera mu rurembo waba ufite ibiro bingahe ubu ngubu ufite ibiro bingahe njyewe nzambaranje ko ibibazo nari narahuye nabyo byari byarandenze nari nashize icyo gihe nari mfite ibiro 65 ariko mfite ibiro 100 kubera ko abarangi baramvuye ndakira nta musonga nari rukanze ku bitaro njya mvuze gakondo njya hehe hose narashize kubera ibibazo ariko aho ngiriye mu barangi ngo ndapima ibiro 100 kandi ndikumva muri gihe meze neza nta kibazo ubwo rero abarangi kumva ko hari icyo bankoreye nanubu baracyakora kandi ngo bwacya ubuvuzi ibiro 100 nk'abantu benshi bafite ibiro byinshi aho usanga bafite n'ibibazo bitabyabiro wowe ubivugaho iki ku biro ufite 100 urumva umeze ute mu buzima bwawe bahuye iki njyewe icyo nabivugaho nagira nk'ibiro 100 cyangwa 90 cyangwa 80 ugasanga afite diyabete wenda afite puresha izamuka buri kanya ariko njyewe ndimo ndashimira imana n'abamarayika bayo kuko baracyandinze ndi muzima meze neza mfite imbaraga nsa neza numbonye nabonaga cya gihe ariko nuko hari itandukaniro kuko agahinda kari karanyiciye mu nzu mfite akababaro ariko n'uwambona wese yabona ko abarangira icyo bankoreye urakoze cyane kuduha ubuhamya bukomeye abakurikije ijwi ry'abarangi TV twagera twibaza byinshi ku barangi ariko uyu mumama Jamila aduhaye ubuhamya bukomeye atubwiye no ku kintu gikunda gutera abantu kwibaza byinshi ku byerekeranye n'ibiro baba bafite afite ibiro 100 nta sukari afite nta puresha afite ni ukuvuga afite ubuzima bwiza kubera yuko ibyo biro yabihawe n'umurangi kandi akontorora ubuzima bwe neza ni ukuvuga rero abarangi bavura indwara nyinshi twagiye tuyibona hari ibibazo biri mu mibanire y'abashakanye ibyo ngibyo ntabiba mu barangi hari imivuduko hari isukari ibyo byose ntabihaba rero nshuti bavandimwe mukurikije ijwi ry'abarangi TV twabasaba kugira ngo ufite ikibazo agana abarangi bari mu ntara z'igihugu cy'u Rwanda uko ari enye n'umujyi wa Kigali bari mu turere bari mu mirenge bari mu tugari bari mu midugudu rero mubagane babarangiriza ibibazo niba ufite urugo rutameze neza rurimo umwiryane rurimo inzara rurimo ibintu bituma mudatera imbere ibyo byose murabona uyu mudamu turi kumwe Jamila ameze neza kubera ko yamenye abarangi rero nshuti bavandimwe ndabakangurira kugana amavuriro aho ari hose mu Rwanda tubabwire niba uri iburasirazuba tukurangireho abarangi bari niba uri iburengerazuba tukuyobore niba uri mu majyaruguru tukuyobore niba uri mu majyepfo ndetse n'umujyi wa Kigali rero tubasiziyeho kandi tubifuriza kugira ngo mukomeze mukurikire ijwi ry'abarangi muri byiza abarangi bakora murakoze mubane n'Imana mwari kumwe n'umusaza Kajunjiza Bosco amahoro y'Imana abane na